uyu munsi rero tubazaniye umuntu hano no muntu mwahoraga mutubaza cyane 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 rwose ndumva noneho ngiye kubava mu idene nahoraga mbemerera muraho neza pastor turashimye ma amakuru ni meza tubahaye ikaze kwiboka mana murakoze cyane mana ibaho umugisha mwinshi musanzwe muyizi eh dusanzwe tuyizi wow uyu rero ni pastor turi kumwe no mu pastor mu itoro rya ADPR atangira atwibwira kugira ngo abadukurikira babashe kumenya arinde turi kuganira murakoze nitwa pastor Niyonshuti Theogene mbarizwa mu itorero rya ADPR itorero rya Akarere ka Nyarugenge paruwasi ni ya Kimisagara nkaba nkorera umurimo w'Imana ku mudugudu wa Katabara aho niho nkorera niho nyobora ndi umugabo ndubatse mfite madamu n'abana batatu umukobwa umwe n'abahungu babiri ubu rero ni pastor Theogene pastor Theogene ni umupasiteri uzwiho hari ikintu bavuga ngo inzahari zazahutse cyangwa inzahari yazahutse icyo kintu gisobanura abantu badukurikira mbere yuko tuza tuganira murakoze cyane ni ijambo abantu bakunda kumenya kuri ngere ko nta handi rituruka mu biterane natangiye gutegura cyagena bitangira ku mudugudu wa ADPR Kiruhura aho niho nakoraga niho nabaga mbitegwa ariko mu buryo bwo gutanga ubuhamya kwifashira jambo ryo muri Samuel uvuga ngo nuko Samuel ashingibuye aryite Benezeri bisobanurwa ngo yaratuzahuye na bugingo no izahura bazahaye rero cyo gereye nkoranya cyangwa negeranya abantu bafite ubuhamya babyemera ko bari barazahaye tugatanga ubwo buhamya tubwira abantu k'Imana uko yari iri kera n'uyu munsi nikwire uko yakoraga niko na n'uyu munsi kora kandi nanjye ndumwe mu bapasteri batanga ubuhamya pastor Theogene mwabyumvisha dusobanurira inzahare yazahutse niki abitunyuriyemo muri makeye ati kandi nanjye ndumwe mu bapasiteri batanga ubuhamya pastor icyo tuguhamagariye turagira ngo usangize abantu badukurikira bari hirya no hino ku isi ndetse no mu Rwanda birumvikana ubuhamya bwawe mu dukorera incamake y'ubuhamya bwawe ubundi abantu bashe kumenya uburyo wazahutse Imana ishimwe ko mbonye akanya kuyoboka mana kuyoboka ndumva nishimye gusangiza abandi ubuhamya bw'ubuzima bwanjye nta kindi ngamije ari ukugira ngo mbwire abaduteze amatwi k'Imana ishobora byose ubuhamya bwanjye rembu kubira mu ijambo ryanditse mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo bwanditswe na Luka igice cya 24 ku murongo wa 32 ni inkuru z'abigishwa bari kujya Mausi ngo baza guhura na Yesu nibamenya ko ari we bahuye ariko mu kiganiro yagiye abaganiriza cyatumye bavugira ijambo zeri ku murongo wa 32 rivuga ngo nuko baravugana bati yewe nibuka kuna imitima yacu yarikeye ubwo yavuganaga natwe turi mu nzira adusobanurira ibyanditswe nkahita nkuramo ijambo rivuga ngo iyo umuntu ahuye na Yesu umutima urake nanjye nahuye nawe kandi umutima burya ntagupfa gucya gusa hari ibikomere bigeze kuri bitatu Kristo yo muri umutima wo bahuye ari byo yanyumuye bigatuma ntanga ubuhamya igikomere cya mbere Kristo yo muri wo bahuye ni igikomere cy'agahinda burya agahinda ni kabi agahinda kaba mu ndiba y'umutima aho hasi njya nkunda kubwira abantu ngo kagira famiye agahinda ni umuryango munini cyane kagira nyirasenge kagira nyirarume kagira se wabo witwa Shavu kagira tonto witwa Maganya kakagira nyirasenge witwa Kwigunga umukuru w'umuryango yitwa Ntimba umukuru w'umuryango wa famiye gahinda ubwo harimo barumuna bakomarira n'ibindi aho ngaho ni handi Yesu yavuze ngo yemwe abarushye n'abaremerewe nimuze musange ndabaruhura sa abaremerewe n'ibindi n'abaremerewe n'umutwaro wa gahinda igikomere cya kabiri Kristo yo muri wo bahuye ni igikomere cy'amateka amateka arakomeretsa amateka arababaza amateka agira igikomere kibi amateka atesha umuntu agaciro amateka mabi niyo ndi kuvuga naratanga nasomye bibiliya igitabo cya kabiri cya Samweli igice cya 9 masanga inkuru z'uwitwa Dawidi ngamaze kugera ku ngoma aravuga ngo Besalu wasigaho umuryango wo kwa Sawuli ngo mugire neza baramubwira ngo karahara kana kitwa Mefibosheti katiyo ngiro de bari kwa makiri mwene miyeri baravuga ngo ni mukazane bakazanira Dawidi hari amagambo atatu yamubwiye yanejeje ariko igisubizo yashubije kigaragaza ko Mefibosheti yarakomerekejwe n'amateka yamubwiye amagambo ijambo rya mwana ngo uhereye umunsi wa none uzagirira kuri aya meza ijambo rya kabiri ibyari bya sokuru Sawuli ndabiguhaye ijambo rya gatatu Dawidi aramubwira ngo kandi abagaragu bari abasokuru ndabaguhaye ariko arasubiza ngo ngende inkande umugaragu wawe
wawe w'imbwa y'intundi itari n'imbwa nzima uvuga ngo yari yarakomerekejwe n'iki n'amateka ijambo rya gatatu igikomere cya gatatu Kristo yomora ni igikomere cy'ibyaha urya ibyaha birakomeretsa ibyaha birababaza ibyaha birangiza ibyaha byambura umuntu njye mbwira umuntu ngo hari urwego umuntu agera mukabutamusiga muri salo kuvuga ati nimusiga muri salo ndasanga yitwaranye na charge nimusiga muri salo ndasanga yitwaranye na lounge ugahamagara pose ngo azaganirize umushyitsi atari urukundo watinye kumusiga muri salo ibyo bikomere byombi minye mu magambo make ntagiye no muhindi mirongo ya bibiliya Yesu yarabinyomoye yarabinyomoye mu buhamya buto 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 bugaragaza ko yanyomoye ibyo bikomere navukiye muri uyu mujyi mama avuka ibutare mu cyahoze ari Shyanda ubu ni akarere ka Gisagara yitwa Nirere Berina data yitwaga Nkureja Tonest avuka mu gacura bwenge urumva uko bahuye ntago mwabimbaza byose nabimenye ariko namenye ubwenge sanga naravukiye muri uyu mujyi iwacu batunze twari dufite imodokari najyaga ku ishini imodokari nkagaruka n'imodoka ubuzima ari ubuzima naratemberejwe mu maparike nagize imyaka icumi ntazi kwiyoza mu rugo hari abakozi ubuzima ari ubuzima ariko umubwiriza yaranditse avuga ngo iby'isi byose ni ubusa ni nko kwiruka inyuma y'umuyaga jenoside yabaye mu Rwanda yasize nta muntu n'umwe tugira icyo dupfana bwa butunzi na bwa buzima bwose birarangira nisanga ndi mayibobo Rwanda gese ariho ngangika kugangika se urabizi kugangika ni ukurara hanze aho ngaho ubuzima ari ubwo ngubwo bunkomereye wa mwana wavukiye muri bwa buzima mu mezi atatu kumusanga aho hantu urumva ari ndo ari kunkomunyomora icyo gikomere cy'agahinda ni ndo ari kunyomora icyo gikomere cy'amateka uretse Yesu wenyine niwe wasanze nyomora icyo gikomere cy'amateka muri 96 umugabo umwe arantoragura nkuye mu kinamba asanze ndi koza imodoka sinamumenya aramenya hanyuma akazaga abandi ariko arampamagara ngo karibu yariyo cece brushette n'ibitoki kuri ako kabari ntangira kurya gufungura arambwira ngo umunsi wavukaga nari umuboyi w'iwanyu nubwo utamenye nge nakumenye ariko uko anganiriza sinabyita we reba imbobo wa brushette na fanta ndavuga ati uyu mubosi nubwo hanyuma akazi ariko ni umubosi mwiza arambwira ngo isi yanyweye ku kazi k'uboyi kiri umwana muto n'ikera muri 82 aranjyana mubera umukonveri icyo gihe data atwaraga amatagisi anyigisha imodoka afasha kubona perime ubuzima afite rero ndabukesha so ntago natinyuka gukoresha wanyemera nka kwituri neza so yangiriye iyo nje zambwira abateze amatwi cyangwa se abo ndi kuganiriza nkababwira ngo ujye ugira neza wigende inzira ntibwira icyo umugenzi ku munyarwanda yavuze urumva data yagize neza muri 82 umuhungu wariye ku neza se yasize agize 96 yanjyanywe mu rugo mama ari umwaka 97 burya kubafata amayibaho ngo ugiye kwishyira mu buzima busanzwe kereka ijuru ryayitabaye mu mutima wayo ubundi ni mu muhanda ndamunanira ntacyo namuburanye ngaruka mu muntu naramucitse ngaruka ku muhanda ngaruka Rwanda gisa aho rero niwe ninjira mu gikomere cya gatatu cy'ibyaha ko nagarutse mu kazi ko mu buzima bwo mu kinamba ntangira gukorera amafaranga ndabona mbana mecho gitwe tuzi ko amafaranga azaho ubuzima ari ubuzima niho natangiye kwiyangiza nshyira amadrede mu inzoga ndacoma ndirahinduka kuvuga imivugire tukajya tubyina tubatumanukiye matimba ahangaha haruguru aho bita kaninja ahangaha iruhande hano ku muhima ahangaha turabyina kari hari boite yahabaga yitwaga Casablanca yari kave yari hariya iruhande rwa Okapi abana bari bavuye BJ i Burundi turabyina Panafrique birafashwe turabyina aho ni nyuma ya Jenoside tuba twambukiye hakurya ngaho bita mu myembe turabyina mu kajagari ka Kanombe Sodoma ejo bundi nari ndi Sodoma nagiye gutanga yo ubuhamya Imana rero ntatinze yamfatiye Nyabugogo naraye mu kabari bitaga Calvados kabaga imbere ya gare ariho naraye mbyina narangiritse nari mayibobo nagangikaga ahanga kwa Blaze imbere ya pipinyeri ara kuri Steve ari imbere yaho hariya niho nagangikaga muri ya pipinyeri Yesu agira neza anyomora icyo gikomere cy'ibyaha urwego nari ngeze mu rwo kuba ntawangirira ntawampa agaciro narangiritse umunsi nakiraga Yesu nasomye ijambo rivuga ngo iyo umuntu ari muri Kristo Yesu aba yahindutse icyarimwe gishya iyo umuntu ahuye na Yesu rero amwomora ibyo bikomere Pastor utara
atubwira wenda uko wahuye na Yesu byagenze gute nyine kugira ngo umuntu wari umeze gutyo wari mayibobo uganja ugira ute ukora ibyo byose wakijijwe gute none kugira Yesu agufate wumve kwa gushyikiri byagenze gute nabe Nindi tape wundi buhamya butari bugufi ariko muri make ntago nari ndi muri sengyo nari ndi wanje mu rugo natashye muri kerera maze kuroringa no kurutekera ya urumuki ukuramo imbuto mbese ukuntu ni mvugo maze kurunwa nice wanje muri salon ninjira mu buryo bwiyereko mbona ubuzima bwanje bwose ko bukurikirana kurinda kugeza ubwo ababyeyi bapfuye ko nasigaye njyenyine inzoga nanyweye tubyiniro nabyiniyemo tabi nanywe byose birakurikirana kujya nimugoroba akabari narindi irimo uko natashye ibyo narayemo uko narindi mu ncoma byose byahuye n'umwanya wa marufite sigara isigara nari nashyizeho ubwo nibwo yari igeze ku ipamba mba ndahiye mitanyije ugunyangaruka mu mubiri numva navunaguritse ndataka ndavuga ngo igiye maze nkura satani kirahagije uhereye umunsi nje kugukorera kuva umunsi sindasubira inyuma ndakomeje ubwo ucyumva iryo jwi cyangwa ukijya muri iryo wahise ufata umwanzuro hari ku mugoroba hari nko mu masaa saba ntangira kwibaza se ndagenda mbwira abapasiteri ngo nakijijwe biragenda gute numva ijwi rirambwira ngo kukaza ukorera ntuzi kukwana n'umurokore ndamanuka musanga ku kazi ntamati muroko ndashaka kunsura arikanga ibaze nawe murasta abwira umurokore ngo namusure urumva ni ibintu bidahuye twabitaga ba Babiloni abantu bari aho ngaho ariko mu kanya gato mbona aranyemere nyuma naje kumubaza arambwira ngo yumvishe ijwi rimbwira ngo emere ujye kumufasha ubona amaze kumindura igikoresho cyanjye nibwo twageze mu rugo mutekereza ibyo nabonye hari nko masamu ya za nijoro tangira kunganiriza arambwira ngo Imana igufiteho umugambi anyigisha uko natura ndatura navuga ngo Imana imbare kunywa inzoga nkumva ari kantu nari mfungiranye mu ndi gusohokamo Imana imbare kunywa urumogi Imana imbare ko natura nkumva ndi kuva ahantu niko yandambitse ibiganza arasengera iwanjye mu rugo muri salo yitwa Andre n'umukristo kuri ADPR mu Kiyovu nakiresi n'umukiza gutyo mu bugingo bwanjye uherewe umunsi wa none nzindukira muri nibature na n'ubu ndacyari umupasiteri ujya muri nibature abantu banyuze mu ntambara nk'izo cyangwa mu buzima bw'ibyaha gutyo bw'ibiyobyabwenge ni hari igihe bakizwa ariko bagerayo bakabivanga bakazagera igihe bakubwira bati nubwo nari naravuga ko nakijijwe ariko byabanje kungora wowe warakijijwe ujya mu nzu y'Imana bita bigukunda bampaye iminsi abana twabanaga bati mwana Babiloni zakurambitseho ibiganza se mwana nababwiye ko nakijijwe nababwiye ati mwana ati Babiloni zakurambitseho ibiganza ubusejo nuzacoma mwana nababwira ati hoya nakijijwe Yesu rero yari yamfashe yankomeje kuko arazi ko mugiye nk'iki nzaba ntanga ubuhamya kuvuga rero utangira urugendo rwo kuba umukristo uza kuba umuvugabutumwa none uri pasiteri wajya kubigira mu nzozi zawe yuko uzaba pasiteri hariho ibintu wasengera n'ibyo utasengera burya hariho ibintu bihura wenda umwana avukiye kwa diakoni umwana bize Cole de Dimanche urumva kuba pasiteri birajya gusa ariko Marine Lasta Jama kopena amazina banyitaga kuba pasiteri urumva ko ntibihura ariko Petra ijambo yavuze ageze kwa Colonel ariko ngo menye neza ko mu mahanga yose uyubahaga kuri byo gukiranuka Imana iramwemera hari akano numva ubundi nuko yanditswe irezima wakongeramo kandi kuba ngo niyikwemeye kwemeza abantu kubera umugambi w'Imana iba yaragambire njye nkunda kubwira abantu kuba pasiteri kwanjye si amashuri cyangwa ibindi bintu cyangwa kuba umuntu aziranyemo n'abantu ni iki umuhamagaro w'ukimenyane cyangwa iki ni Imana yampamagaye impindura pasiteri kuko yarizi ko muri iki gihe cya none ubuyobozi bwacu buzabuhanganye n'ikibazo cy'ibiyobyabwenge none umufatanyabikorwa wa mbere ni itorero ubwo urumva rero yateguye umukozi
uzabwira abagenzi banywaga ibiyobyabwenge kandi akabibabwira ari na pasteur urumva hazaho na kandi basengera narabatumiye mu munsi mukuru wanjye mbashakira n'imodokari batwara baba marine twabanaga ndi kwakira abantu mu minsi mikuru nabona arabakire nkabyo ati bene wacu yesu mwana jya ukabona birabanejeje ko no muri bo imana ikuye mundi mu pasteur kandi barahari bamaze gukizwa twabanaga na n'uyu munsi ivuga butumwa muri iyi minsi imana yaguye muri ibiterane byo kurwanya ibiyobyabwenge itorero riri kugenda ritegura ndimo ndafatanya nabo mu rwego rwo kuko n'izi niga ishuri rya bibiliya baravuze ngo hari isomo twize muri vanga iyo ugiye kubwiriza umuntu bisaba kusa nawe buriya bari abana ntiwababwira ngo yesu aragukunda gusanga byumve bisaba kubivuga mu njyana yabo yesu nawe yakwemera mwana katavuga ati tuzi ko nawe ubwo umwemeye yamwemeye nanjye yanyemera ni muri urwo rwego rero nzi kuvuga nkabo ubuzima bwabo ndabuze ahantu buriya amayibabo ziri kurwana we ntiwazikiza ariko njye nazikiza mfite uko mbarapira uko ngenda mbasana ati mwana damanjes atiriko bosi nawe yari umurara mwana ni babazi ko ndi pasteur ariko ubwo baba bamaze kunyiyumvamo bakahita banyegera nkabaganiriza nkababwira ubutumwa bwiza pastor turimo wenda tugenda tunagana ku musozo ukora ibiterane by'ivuga butumwa cyane cyane byo kurwanya ibiyobyabwenge kugeza ubu aho bitangiriye cyangwa aho ugenda kubwiriza mu nsengero ndetse n'ahandi mu biterane byabereye hanze cyane cyane mu duce tuzwimo abanywa ibiyobyabwenge haba hari abantu bamaze kwakira agakiza waba ufite nka eshantiyo wenda ukatubwira uti ibiterane dukora kubera ubuhamya mbahereza narabaye pasiteri bigirira umumaro abantu benshi kubera ko ngenda mbona umusaruro y'uko hari abemera kubivamo barahari benshi cyane barahari ku matorero aho tugenda dusengera tugenda tubakira na bamwe mu bana twabanaga bakijijwe harimo abitwa bambangukira ubu n'abashoferi batwaye amamodoka ari babaye abantu harimo abitwa bazuzo bapineri ubu nayo n'umushoferi n'abantu twabanaga muri ubwo buzima ariko babaye abantu kuko babonye ko nanjye nkijijwe bikemera barahari hari uwitwa mbese ni benshi abo ni urugero rwa bamwe nkubwiye bahari bafatika twabanaga mu nzu imwe aho twararaga muri ubwo buzima tubana mu kinama hari akantu kamaze iminsi gasirikira kuri WhatsApp kavuga ngo abantu nabaraka kariya kantu wari uri kukigisha narindi kuri iminota itatu dusigara nakubwira ngo gerageza utwigishe ijambo wari uri kwigisha ryatumye uvuga ngo abantu nabaraka nari ngeze kuri ziriya nkuru yesu ubwo yakizaga uriya murwayi umaze imyaka 38 ku kidendezi noneho ikibazo yesu yari amubajije aramubaza ati mbese urashaka gukira arasubiza ngo kuva nagera mbese urashaka gukira singira umuntu mbese urashaka gukira iyo amazi yihindurije noneho kariya kari gutambuka ni ibintu bimwe mu bintu 9 biranga umuntu watagangaye kuko si kariya konyine ibicyenda biranga n'umuntu uri mu bigeragezo reka mvugemo nka bitatu kimwe muri byo umuntu watagangaye ntaba cyandika amasezerano burya uwandika aba agifite amavamuhira iyo ukimara gukizwa urapfuka amatende w'Uwiteka Imana ukandika ndaje ndabikoze bidatinze ukandika ajenda zamara kuba nk'umunani ugaparikana ni n'okabi ukaba ati nta nasohora nzashinga ibigo by'impfubyi uwandika burya aba agifite amavamuhira icya kabiri umuntu watagangaye wakubiswe waba uri mu gihe cy'ibigeragezo ariho naringeze ntaba akiryoherwa namwe ati muhaguruke dusenge tineje ubundi narahagurutse mbese ukuntu yicaye mu iteraniro yarabaye umurakare ati muhumirize dusate no ku cyumweru narahumirije mupfukame dusenge no kwa gatanu narapfukame mutere haleluya ubushize nateye umunani mwandike ibyifuzo niba ntarabyanditse narasibye muhaguruke tubyine mubyine mwaje mwari ariko nta kindi si uko adakeneye gufashwa ariko ntacyo uri kumubwira atumvishe muri iyo mibabaro icya gatatu umuntu wababaye watanga
umukagange uri mu bigeragezo aravugishwa aravugishwa yagiye guhahajyanye cyabiri ugira ngo ajyanye nk'ibihumbi 15 arabara ari mu nzira akabona ntibivamo gatangira agashyiramo ibishyimbo bya miti urabize se ibishyimbo bya miti agashyiramo nusurobo y'isukari agasanga amajyane ejo yarayasize yarayasabye akongera agatangira akabara mbese kuva hano kugera ku muhanda yari haruguru akaba avuze nk'amagambo yajya muri kontineri ikimuranga cya gatatu agenda yivugisha icya gatatu kiranga umuntu watagangaye icya kane kiranga umuntu watagangaye umuntu watagangaye muri we asenga amasengesho ameze nk'ayo guhabya Imana atubaye njyewe nkabaweho urabona nta kugirira impuhwe uruva karashaka gukora kudeta reka tugarukira ikindi kiranga umuntu watagangaye cya gatanu kiranga umuntu watagangaye ikigeragezo kikwita izina ubisha ubu banyitaga muhwere kuko nari narazahaye narananutse ariko nagize amahirwe ndumva nagendanye amafoto kuntu nari imeze kera nari narashize reba kuntu narumye uze kuyamwereka uyu ni uwanyemeye urabona ko nari narumye baramubwira ngo kagasaza urakajyanayo uyu ni sheri wanjye abahangaha twari twerekanwe rero ubu iyi shati nambaye ni simuru ni imwe ntoya ya nyuma ariko igipesu cy'ahangaha kiri hano uvuga ngo nta shati n'imwe ibaho yakwe noneho izi ngizi zo aha nibwo nari nkimara gukuraho amadirede itabi ryaranye ushobora gukora ikindimo riracyane ariko yesu agira neza yesu ahindura amateka icya gatandatu uretse kukwita izina wewe ubwawe ugomba kwemera ukakiyoboka iyo utakiyobotse uravunika ubundi mu yandi magambo mu kigeragezo ntawisobanura icyakoze igihe imana yategetse ubwacyo kigira gute kiragusobanura icya karindwi ikigeragezo cyose kigira penina kigira abagisunika ubuzi ko najyaga ngera mu iteraniro bitewe n'ukuntu nari imeze umukristo negera akahita akikira ishakoshi tuyuwe ni wa wundi ubushize bavuze batwaye telefoni kandi ndi umukristo ukijijwe ariko yesu ahindura amate none ubundi pasite haleluya yesu agira neza yesu ahindura amateka amen icyamunani umuntu utinze mu kigeragezo ugitinzemo arambye n'amazina yita abana be agaragaza igihe arimo uzi ko hari umuntu ubaza ngo witwa nde ukumva arakubwiye ngo witwa nyirambegete ubu mwana isi ajya kumwita nyirambegeti byari byagenze gute njya mbitekerezaho nkasanga hari igihe yabyara ako kana yari yatiye indobo yamenetse barimo bayimwishyuza bivuga ati aka kana mbyereka nkite nyirambegeti nigakura akazanguriye ikidomoro ibaze kubyara umwana ukamwita ngo mbarimo mbaza urumva amazina rimwe na rimwe twita abana ni ingaruka z'amateka twagize gute twatinzemo noneho muri iki gihe ujya gusanga nanone amazina turi kwita aragaragaza ko twatinze mu bigeragezo ugasanga umuntu yise umwana w'amazina atanu ay'iwacu batanye isi yose ukayita umwana ugize gute ubyaye ukayamurundaho yose ngo ni iterambere ariko ukurikiranye ni ibikomere by'amateka twabayemo ay'iwacu batanye isi ukayita umwana ubye wajya mu murenge ugasaba kuvuga ngo bayandike yose kandi ntiyakwirwamo mu gitabo cy'irangamimerere kubera ati hitamo ayo ushaka ati yose narayamwiza icya cyenda umuntu utinze mu kigeragezo asa nacyo reka nzakubwire yobu yaravuze ngo haracyari ibyiringiro ngo nawe igiti cyatemwa cyakongera kigashibuka rimwe urabyumva ariko ngeze aho nshaka ngo nawe igishyitsi cyacyo cyasazira mu gitaka bivuga ngo umugenzi ujya mu ijuru aratemwa atemwa n'ibigeragezo kandi natangaye ibiti byose iyo bitemwe bibura isura icyo gihe babwiraga sheri wanjye ubu tubana n'umudamu wa mabu umwana wa mabukwe bakamubwira ngo uyu musaza uramujyana urabona ndi umusaza urabona ntamaze kuba umujene ariko icyo gihe nari umusaza icya cyenda kiranga umuntu utaganga asa n'ikigeragezo agize gute arimo noneho cya giti ibiti byose iyo bitemwe ijambo rya kabiri bihurira ku izina rimwe bikitwa igishyitsi uzi ko hari n'urwego ugeramo umuhanuzi yajya guhanura ukumva arakubaje ngo ariko uri umusore ngo cyangwa uri umugabo
urumva mbese igihurimo nabo ubwabo ntibakibona ubusa mbese uzikwa n'igihe usengana n'abantu bagahanurirwa abandi weho bakabona Imana iragusimbutse yakugira ati kandi yivuganye nawe n'uyivu yakujya muhanuze ukabona komereje mbese usa nacyo ariko haracyari ibyiringiro kiyo cyumvisha amazi cyongera gushibuka Imana iduhane umugisha Pastor turagushimiye cyane kuba wemeye kutuganiriza Amen ukaduhereza ubuhamya murakoze reka ngusabe ikintu kimwe arangiza usengera abantu murakoze cyane usengera abantu badukurikiye bumvisha ubuhamya kuko burimo amasomo akomeye kandi noneho urangize ubaha Murakoze Mana data twese mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo w'i Nazareti kanyaka tugushimiye kugira neza kwe n'urukundo rwe ruhora iteka ryose maze gutanga ubuhamya bukomeye w'ijambo rivuga ngo iyo umuntu ahuye nawe umutima urake ndagushimiye ko wanyumuye ibi bikomere igikomere cy'agahindukanyuzuza umunezero igikomere cy'amateka ukakinyumura ukangira umuntu muzima wo mumaro igikomere cy'ibyaha nange ukangira umuragwa w'ijuru umaze kunyumura ibi bikomere ni ko senge n'abamaze kuryumva batarahura nawe kugira ngo bahure nawe ari abaruhijwe n'agahinda ubomora igikomere cy'agahinda ari abaruhijwe n'amateka ubomora igikomere cy'amateka ari abaruhiye mu byaha ubahindurira amateka ko twamaze kumenya neza ko Kristo we umunyembabazi cyakuzanye n'ugushakisha uwazimiye izina ryawe rihabwe icyubahiro ndabasengeye abumvisha ubuhamya n'iri jambo kugira ngo bahinduke icyaremwe gishya ubambikira imbaraga zo kuneshesha ikibi ikiza mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti Amen adresse zanje nkuko mwabyumvise ni kwa Pastor Niyonshuti Theogene nkora mu itorero ry'akarere ka Nyarugenge paruwasi ni ya Kimisagara nkabanyobora kuri ADPR Katabaro ugeze ari kuri sitasiyo ya Kimisagara mbere yo kugera ku isoko aho ni uzamukira rusengero rwa ADPR nimero za telefoni ni 0784563961 0784563961 izo nizo nimero zanjye ukoresha Tigo ni 0784463961 ukuramo umubare wa 5 turabashimiye Pastor murakoze Amen